yambi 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 ndabakunda cyane nize imana evode nzevo nkibisanzwe bakunzi bacu bumero we muti baza ni inkuru no igira iti mujye mwitondera burya ibintu mubwira ukora imbere y'abantu cyangwa mubwira abana ha mutabyitayeho byabatera ikibazo umwana yaburemo aganirira undi muntu amubwira ati tugiye kwimuka cyangwa se twimutse kubera ko inzu yacu yabaye ntoya papa yarasigaye arara hejuru ya mama ibyo bintu murabyumva ibintu byari byo aha nta kintu mbabwira no kugira ngo muzatumye sharinge zire ku bantu inama twagira cyangwa se n'amasomo abarimo agende agere kuri benshi bashoboka kora subscribe like ndetse na share muti byaje kugera gute byo nkuru yacu no muryango umwe umuryango urahora ko muri Kigali abantu bakunda kwimuka kubera impamvu imwe cyangwa izindi none ubwo umwana wabo barimo bapakira ibintu kwa kuri modoka biparitse bagenda bapakira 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 none umuntu umwe arahanyura abazamwa ikosha murimutse ntwara te turimutse mwimukiye se dis mwana ati ntago mpaze none se mwimuye niki ko twabakundaga ureba wigaga hari yabandi baramwiganaga niki mwana ati sinzi impamvu twimutse ariko bishoboka ko iyo twabagamo yari abaye ntoya ati kubera ko akenshi najyaga ngenda ngasanga mu cyumba papa aryamye hejuru ya mama mbanza igitanda cyabo cyarabaye gitoya cyangwa se icyumba cyarabaye gitoya ku buryo mbese papa arasigaye arara hejuru ya mama ewe data we tuba turumwe umugabo yarumiwe abari aho nabo bose bati uvuze ngo umwana bisubirana bahamagaye umubyeyi umubyeyi araza ati uyu mwana wawe uzi ibintu avuze batavuze ngo iki ngo mwimuye niki ngata yakuva nyine twimukiye ahangaha nabonye akazi ahangaha niki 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 baravuga ati umwana tubwiye ko ati mwana tusubira ati nyine umwana nuza n'ubwoba ati papa nese n'inkubita nari mbabwiye ko kubera ko usigaye urara hejuru ya mama ariyo mpamvu twimutse kubera icyumba cyabaye gitoya yaba data we nyine akubitwa n'inkuba isoni ziramwica twifata twese impungenge ntago ikibazo ari uko isi ari agahejuru ya nyina ntago ikibazo ari uko inzu y'abanye ntoya ntago ikibazo ari inkuru ahubwo ikibazo kiragira gito babyeyi ibintu mukora murabizi uburemo abana banyu murabuze hari ibintu kera byabaga ari ibanga none musigaye muri ku karubanda ngaho icyumba cyanyu ntago kikigira ibanga icyumba cyanyu abana binjiramo uko bashaka icyumba cyanyu bagasaba gukora ibyo mushaka ntajye mukora ibintu mu gihe cyabyo mu gihe cyayabyo bikaba nyine ari ibanga nyine uko ni amabanga y'abashaka nyine agari amabanga yo kwereka abana kugera gute kuko mwumva ibyo bintu ahise yabiga ikibazo ntago ari iyo nkuru kuba wimutse cyangwa rito cyo tuba tugira ngo nuvuga ngo dukebure abantu twisubireho nyine iby'amabanga iba ari amabanga ntabwo ari gukarubanda pe ntandi kintu narenza ku inama ni iyo ngiyo rwose babyeyi mumenye ko ibyo mukora abana bareba ibyo muvuga abana babumva ibyo muyabuti byose uhetse uwibahetse abayigisha uwo mugongo rwose twisubireho nta bintu byinshi navuga kuri iyo nama rwose inkuru yanjye reka nyirangiriza ahangaha icyo mbisabira kora subscribe like ndetse na share izi nkuru zose zigenda zigira ku bantu benshi hari benshi mwifuza kuduha inkuru zanyu mukazivugira ni karibu narabibemereye njye nta kibazo ufite icyo dupfa ni uko muzana inkuru nta muntu musebya ntawe musesereza nta mazina menshi dukura kuvuga tuvuga izina tuzi ko ari ikintu cyiza tugiye kuvuga ku muntu ariko hari ibintu bisesereza umuntu ntabwo twamushyira ku karubanda inkuru zacu uko zaba zimeze nawe izindi nama zishyira muri comment uzisangire n'abandi inama watugira natwe nyine zitubwire muri comment ikibazo dufite 0 7 26 1 9 6 kugira ngo natwe tubane mbese mutubwire inama duhamagare tuganire tuvugane turabakunda cyane ciao ciao no munywanyi wanyu nzeyimana evode nzevo.